Yasinze. Umva, birabujijwe kuzamuka kuri panel wasinze. Oya, uzamutse wasinze uri gukontorora, nta ribi. Burya gusinda nayo ni amahirwe. Kuko igorate, kuko nawe ibyo uvuze rata nibyo uri gukontorora, kuko nawe urabona ubwawe nubwo wasinze uri gukontorora. Nubwo Ndabeshya? ntazi wese sindi gukontorora. Nyine. Ariko Hari Semba, ikibazo uzi ko mfite. n'ururimi rutari kuva mu kanwa, uzi ko n'ururimi rutari kuva mu kanwa. Turi kubyumva rata, ntabwo ururimi Noneho ruva ureba mu icyo kanwa. Mjox ari muri ngoga. Ariko ibintu ndi kuvuga uri kumva ko byumvikana, ngo ntabwo uratuka imbwa. Ubu se koko mana, ntabwo yiyubashye pe. Nyine urumva nawe ibintu ari kuvuga ngo buriya udukingirizo bamuhenze, buriya wasanga ari gukoropa. Baramuhenze gukorera. Ariko ngo hari abajama b'i Kigali ngo biraririye, ngo bamanikana abana, ubu bari gukoropa. Ariko Jax Ngo bari turamurenga. Na Mubaraka ugasanga bagize iyo imanuka na Mubaraka akabura yo kwishyura agakoropa. Ntabwo byashoboka, na telefone nayigurisha, na Ngo na telefone iyo nayigurisha. iPhone wayigurisha Jessica kubera Mubaraka? Nayigurisha. Sha, uramukunda none. Icyo Ndabyemeye. utakora kubera Inzoga urukundo zahariya simba. zakwica. Ariko urabona Yesu we. Urabona, uzi ibyishimo Jessica afite? Mubaraka yazamutse kuri level ya Godfather, aravuga Jessica niwe mugore wanjye. Jessica ibyishimo byamwishe, urumva ntabwo yabyumvaga neza ukuntu Abo Mubaraka mwasigaye mutwika agiye kuri TikTok ni kumwihakanira aya neza. makuru ahari. Jessica ndabizi ko amufite. Ni amakuru ahari ya danger, ni uko amakuru ahari agakingirizo i Rubavu kaguraga gitanu, niyo twanaganira. Gitanu Niyo abatari makuru kukabona twaganiraga, kamwe bakagafura bagatizanya. Ngo kamwe kinuze kaba kari umuhondo gafite n'utudomo, ngo kaguraga inoti y'icumi. Simbakunda Bakaba ubwoko bwatwo we. Kandi Lexis.